Hello guys, uva iminsi myinshi ndabizi mwaranyandikiye part 2 ariko here I am ngiye kwibahereza. Uva mwaranyandikiye cyane murashaka part 2 kandi at the time hari ibintu position ndimo ntabwo nabite nyibaha, ariko this is the moment. Hagataho iyi ni Ahera and Arnaud YouTube channel. And we want to thank you guys, Tresha Kwashimira, for keeping supporting us. Kukomeza nyine muga subscribing, muga sharing video zacu. By the way, mukomeza mu sharing video zacu. Zigere kure, zitumbagire. Kuki munda kuvuga afite akantu. Zitumbagire mu commenting ibyo mushaka, mana yanjye umva everything mushaka. So, twagiye na part 2 rero. Part 2 sinzi nawe ndi buyitangirire. Ntabwo nzaba ndi buyitangirire, azin ndabizi aho twagarukirije, ariko oh my god, I don't even know. So ni ukuvuga ngo part 2 twagarukirije. Mva umuntu utarebye part 1 mbabarire, muzaze mumbwira part 1 irihe, mubanze mujye kwireba mubone ko kureba part 2, cause sinzi niba mwamenye ibyo ariko, please go to watch part 1 first. So twagarukirije rero tugiye muri cafe, azin urumva yarampamagaye ndagenda turibwirana, azin yari yicaye imodoka ngiye mpagaze hanze. Ni ukuri icyo kintu singikunda, wagira ngo urateze, azin bigaragara nabi pe. Ndamubwira se twashatse hano tugenda kwicara tukaganira kugira ngo ngume mu muhanda, noneho ubwo zantu bari gucaho kwese aba ngaba bari mu biki, bashatse ahantu bagenda bakicara bakaganira. So njye nibyo nashakaga, turagenda ahantu twari tunari rwose, hari hari amakafe menshi wajyamo ukicara mukaganira n'umuntu, turagenda turicara rero. Abazungu bazi ngo niba bari bumwe kawa, umuntu bari kumwe nawe aranywa mu by'ukuri. Njyewe ikawa azin ikawa ndanayikunda, by the way ndanayinywa pe, ku kazi njya nyinywa sometimes, ariko ntabwo ngiye twagenda ahantu ngo nake ikawa. Byaterwa ariko umuntu yavuze nawe uranywa ikawa, ndamubwira njye ntabwo nywa ikawa. Njye nkunda kwaka smoothie ya fresh fruits ibintu nk'ibyo nibyo nkunda kwaka. So narabaje barambwira ngo birahari, urumva noneho njyewe natse nyine smoothie ya mango. Akunda buriya nkunda umwembe cyane, mfite ukuntu mukunda n'amapera ndabikunda. So nawe yaka ikawa, actually ngewe rero ikawa za mva hano habamo amoko y'amakawa menshi, ngo cafe latte, americano, ibintu ntazi binarura, umva nge simbizi ariko yatse kimwe muri ibyo ntabwo nibuka ngo ni iki. Noneho njyewe kubera ko nari namaze kubona ko umuntu ashobora kuba anzi, ahubwo njye sinasobanukiwe, ndavuga nti mu mutima, ntabwo nabivuze out loud, navuze mu mutima, ndavuga nti uno muntu ndaza kumureka aba ari we ujya umbanza ambaza, cyangwa se ajya aba ari we uba mbese a conducting conversation, kuko bisa nk'aho hari ikintu wenda ashobora kuba anzi. Njyewe nkaba nshobora kwitapagura nkavuga n'ibintu ntazi cyangwa bitari byo, ndavuga nti ndaza kujya mureka ajya aba ariwe umbanza, nambaza ikibazo aba ariwe ubanza kumbaza, wenda nanjye mbe namubaza, ariko ngendeye ku byo nawe nyine suje turi kuvuganaho. Mu gihe tugitegereje ibyo kunywa rero, urumva detaye ko zose uko ziba zirimo, ngiye kumva ikibazo cya mbere abanje kumbaza, yarambaje ngo ufite imyaka ingahe. Nyuma yo kumenya amazina yanjye, ngewe ubwo numvaga leta mbaza ngo uruwa hehe, ubundi gute ushaka kumenya imyaka yanjye utaramenya ngo nduwa hehe, nkomoka mu cye gihugu? Nabyibaje umutima nawe yavuze cyane, ariko uyu munsi nibwo mitaye nkaba ati hari ahantu yambaje ikibazo kitari kwita nyine. Ok, yambaje cyanyacyo of course, maybe yari afite amatsiko cyane yo kumenya ngo ndu nyine yo kumenya uko ngana, sibyo uko ngana. So na yarambaje ngo ufite imyaka ingahe, ndaje kugira ngo nanjye making mbe kuntu ndamwanga ngo guess, you guessing it kumvi agesinze arahusha, ariko ajya kwivuga neza nyine, aburaho akantu gato ngo yivuge. Ndaje ndamwanga ngo uziko you tried nyine wa try nze, ariko imyaka yanjye ni iyi,
ndabimubwira nawe ahita ambwiriye imyaka rwose byari tik vi Nike imyaka nyine byayemeze neza pe ambwiye imyaka yiwe imyaka yari afite shop byari fresh pe pe ariko hagati mutaza kubyumvana nta gukegene natangiye kumubona nk'umuntu tugiye guteretana cyangwa ngo nakina arambwira ndacyafite amatsiko yo kumenya ahana nzi uburyo nyine wabonaga nkaho we uburyo yavugaga nta bwari wajya ngo ntagari ubwambere twa turi kuvugana ngewe rero nifashe ndi kwibaza umuntu anzihe uyu muntu komo nari kumvugisha nkaho turi family nyine tuziranye kandi ntago tuziranye so ikibazo cya kabiri yaje kumbaza uruwahehe na preference nari gupreferinga ko yari kumbaza uruwahehe mbere yuko mbaza imyaka yanjye sinzi impamvu mu mutwe wanjye ariko na mpora mvuga ati nicyo kibazo yari kugira icya kabiri mbere yuko akigira icya gatatu ngiye buri akan cause ndakamarkinga ku buryo nakana kamwe kancika so ambaje ngo nduwahehe of course ndi umunyarwanda kazi gusa mubaje se uzu Rwanda uraruzi like ni ubwambere mvisha icyo gihugu aranje hamwe umuntu agari ubwambere ariko ntago nyine ntago nduziho ibintu byinshi ndavuga nti yego rukwerere muri East Africa ni igihugu gitoya nyine niho navukiye niho niho ndikavukire ndi umwene gihugu ndi ndi byose mu Rwanda azin nyine ndi umunyarwanda kazi wujuje ibintu byose pe ni ndangagaciro sorry no ubwo ngubwo tugenda tukibwirana sha ntago nabanyuramo ibibazo byose twagiye tugirana because conversation yagezeho igenda smoothly no kuvuga ngo nyine ambaza musubiza mubaza ansubiza mbese nyine ibintu tugenda tumenyana tumenyana gusa mu bibazo byose yambajije hakiza kimwe just sticking in my head nzo ngati umuntu kwambaje ikibazo kizara azin ikibazo mbajije kiraza gutuma musubiza ibintu biri mu biri butume nyine amenya kind amenya ngo ariyera ninde ninde so nagiye kumva numva arambajije ngo ntago ndi oya arabanje aravuga ntago ndi familia ya nyine y'abakobwa b'abanyafrika azi ntago uwa mbere tuvuganye ariko ntago ndi familia nabo ntago nyine bamenyere ntago mmenyere kugira abashuti cyangwa se ntago nyine abanyafrika b'abakobwa tuziranye cyangwa se njya menya ibintu byabo cyane gusa icyo nshobora kuba narabonye cyangwa nzi nuko mugira umuco mugira ukuntu mwitwara hari ibintu nyine bibaranga azine morals cultures traditionally ibi nkibyo ati mu Rwanda bimeze bite abakobwa b'abanyarwanda kazi namuviriye umuzi ndamubwira nyine umukobwa okay namubwiye ku giti cyanjye sibyo ntago navugiye abandi bose nge navuze ku giti cyanjye ndamubwira ati rero bitewe nuko narezwe bitewe nuko ndi umukristo bitewe n'umuco w'igihugu mvukamo bitewe n'uburyo nabyirutse naho nabyirukiye mbese bitewe iyo environment yose fite amahame morals fite ibintu nyine mbese ntarengwa ibintu bituma mbuwondiwe uyu munsi bingira umunyarwandakazi bingira ahayela wanyawe ariko shambagire muri sita nakaruko nyine navuze mu tugambo dukeya mu cyongereza ariko ni nk'ibyo nashakaga kuvuga ndaje namubwira bitewe n'ibyo byose hari ibintu ngiye ntakora kuko ndi umukristo kuko mfite uko narezwe n'ababyeyi urumva kuko nyine hari ibintu bindanga nk'umunyarwandakazi ariko ntabwo nongeraga nk'umunyarwandakazi navuga ngo I have my morals I have limitation urumva I've been raised by parents kuburyo nyine aba parents bafite like nyine bandeze mfite ukuntu narezwe sibyo right so narabimubwiraga ndamubwira ati narezwe gutya na gutya ndi umukristo ndi umukatolike mfite ukuntu nyine hari ibintu ntashobora kuba nakora mu buzima noneho arangije umva ikintu komantere yarangije nyuma y'uko mbivuze wene yanteze amatwi gusa amaso ameze ngo
yarambwiye ngo interesting. Interesting. Mu bintu byose mvuze, interesting niyo isubijwe mu bintu byose mvuze, as in mu mutima, ntago nabisoye hanze mu mutima. Interesting. Ako yabivuze, hari interest, hari kuvuga interesting. Wangu, wow, interesting. Yine yabivuze nkaho aba interested n'ibintu mvuze, as in niko nge nabyumvise. Ton yakoresheje wagira ngo yari yabaye nyine byari byamukozeho se mbere ko mbivuga. I don't even know. Nuko arangije arambwira ati numvishemo ko uri umukristo, nawe ndi umukristo ariko ntabwo ndi umukatolike. Ndamubwira as long as umva, as long as wemera Imana, as long as worshipinga Yesu Kristo. Arangije turaganira, urumva twaraganiriye pe, twaraganiriye turamenyana. Niba ari n'isane namuhaye, niba ari iki nari namubwiye, kuko nari mvuye mu kazi ndavuga niba mfite isaha imwe yo kuba nyine tuganiriye nde nkweta naho. Arangije isaha nandwe nibutse ko yashize umukobwa w'abandi, ntabwo nibutse ko yanashize. Gusa icyo nzi cyo ni uko ibiganiro byarinze birangiye, smooth irashira, nari ndi kunywa ikawa irashira nawe yari ari kunywa. Mbese ariko ikindi kintu naremaritse, Icyongereza arimo avuga ntago ari cy'abantu bahangaha, kuko yari yambwiye ko ari uwangaha we azini kavukire ya hano. Ndavuga ni icyongereza avuga ko numva asa nkaho atakigiye hano, kuko abantu bahana icyongereza bavuga mana nyagasani va kimeze ukuntu. Noneho ambwira muri uko kuganira nibwo yambwiye background, education background yiwe, mpita numva ko nyine bifite n'isano n'icyongereza avuga. Urumva, so urumva twaribwiranye pe, turibwirana ariko njyewe mu mutwe wanjye nta kintu cyo kuvuga ngo ni kudeta njyewe. Ariko nari ndi kwibaza maybe yabaye interest, simbizi, ntabwo nari ndi gusobanukirwa impamvu nyine like na, ariko nawe nta kintu yari akavuga, ntabwo yigeze avuga ngo nakuzanye hano ngo kuri deti ntabwo nandwe yari deti, kuko we yari amfatiranye, ntabwo twitwaranye gahunda azini we yari amfatiranye. So ubwo rero mbaza ngo hakurikiyeho iki muri uko kuganira, muri uko kumenyana? Mva twaragiye turamenyana pe, azini nyine tu ibintu by'ibanze wamenya ku muntu twarabyibwiranye, twarabibwiranye turamenyana. Muri uko kuganira rero ngiyeho nari mfite amatsiko nshaka kumubaza, se ni iki cyatumye umbwira ngo tuze kuvugana, n'iki ni iki cyatumye umpamagara, like hari ahantu waba unzi? Azini ni uko se ndi umwirabura, kuko hano haba abirabura bakeya, kubona umwirabura mbese ngiye nshobora kuzenguruka nkagenda nkava hehe na he ntabona umwirabura. Okay, barahari ariko ni bake, mu by'ukuri pe ni bake. So ndamubaza se nyine waba unzi, unzi ahantu, hari umuntu unzi muziranye? Mbese nyine ndabimubaza. Arangiza ukuntu yarambwiye ati ngiye nakubonye bwa mbere nari ndi mu kazi hejuru ndi gukora, uhagaze mu idirishya ndakubona ugenda uza wari uri muzi. Noneho ngira ngo wenda uje kwaka imwe muri serivisi nyine hano haba amazu dukoramo, haba nyine amaserivisi menshi batanga, ngira ngo niyo uje gukora. Umunsi wakurikiyeho ndongera ndakubona, Leme ukorera amasaha amwe aranayambwira, ndongera ndakubona mbona winjiye mu nzu twegeranye, ndavuga ni ushobora kuwukoreramo hari. Noneho ahantu nakonfirimye ko ushobora kuwukorera hano, undi munsi wakurikiyeho waje uri kumwe n'undi mukobwa w'umuzungu, like ntabwo avuze nk'umuzungu, wari kumwe n'undi mukobwa wagira ngo simbizi namukorera ku mubare muri kumwe. Ntitekereza umuntu tujyana mu kazi ndamuzi ubwo nyine nibyo nahise ntekereza. So mu kukubona rero nahise nkonfirima ko ukora hano, byanga byakunda eda ukorera imwe mu nzu, kuko hari amazu menshi ushobora gukorera muri iyo ngiyo. Nakubonye yinjiramo inshuro ebyiri cyangwa se simbizi, ariko nahise nkonfirima ko ukora hano. Kandi rwose muri region nkorera amashashi nda niba narahabonye umwirabura, na usibye abo dukorana nabo ni abahungu, abo bakobwa sindabona umukobwa n'umwe. Urumva arangije we akajya, ni ukuvuga ngo amasaha naziraga ku kazi yahitaga ajya mu idirishya akaza kundeba. How cute!
agaza kundeba none nibwo yaje kubona ntago nzingira amenya ko hari umuntu uri kundeba nibwo yatangiye kujya muri kutoroshe ndamwira se idea yawe yo kumuri kudutoroshe wayikuye azi nyine byaje bite naweza ati nta bundi buryo nta nyine uburi kwihuta ubisa nkaho ugiye mu kazi umva mbacyaze mbandi ku muvudo kope mumbone gutyo mbandi ku muvuduko nihuta ndavuga nti umunsi umwe nyine nzajya nkudisturbinga nkoresheje nuze hanyuma ndebe ko uzabibona n'iki n'iki arumva so ni gutyo nyine yansubije ndabimenya menya arambwira n'ukuntu yaje kuri reception yo ku kazi k'iwacu bakamwima information arabimbwira nibwo yavuze ati rero uno munsi byibura like ninongera kukubona nzu noneho nzashaka uburyo ki nzagutegereza mpaka urangije akazi kuwe akarangiza akazi imbere yanjye then nze muvuge azi nshaka ukuntu nyine tuvugane ikuriya byagenze nciyeho ndavuga nti mva nta kundi reka nyine nese tuzamenya na gute nuko ubwo mbamenye ibyo ngibyo namenye uwo munsi ubundi mbere ntabyo narinzi nuko nabibabwiye muri parti ya mbere ariko ubundi ntabyo narinzi so ni ukuvuga ngo ubwo twaribwiranye turaganira isaha nari ngo navuze ngo ntari burenze sinamenye n'igihe yarenge hari ukuntu uganira n'umuntu mugahuza as in no not mugahuza nyine conversation ikaba smoothie like nyine bikaba byoroshye ikiganiro cyanyu kikagenda nyine like mana yanjye nyine umubaza gusubiza akubaza umusubiza nyine mana yanjye mutera story mukumva mufitanye ikintu muziranyeho mukakivugaho nyine ibintu nk'ibyo ngibyo ntabwo nababwira detail y'ibintu byose twavuganye ariko overall ni ibyo ngibyo so ndamubwira rero buri ijerekana hahe noneho nkagira ingeso nako ni ingeso ni iki ntabwo ngewe umuntu ntazi ntabwo mba nshaka ko amenya adrese yanjye azi naho ntaha ngo amenye neza neza kare njyewe iyo bigenze gutyo ndakubwira ukansiga nk'ahantu nyine hafi y'iwanjye ariko ntuge neza neza mu rugo ubwo arambwira ngo nonese nta kibazo ngo utange ndamubwira nta kibazo duhagarara neza ku cyapa azi ku cyapa ku buryo wongera ugaterera umusozi kugira ngo ugere mu rugo so niho yanziza ariko turi kugenda nabwo twagiye tuganira nyine yambwira ati yambaje ngo isi usengera hehe ndamubwira rero ahantu nsengera ntabwo ari mu bakatolike kubera yuko ntago nabashije kubona nyine mese zo mu cyongereza cyangwa mu gifaransa hano ntabwo ndahabona gusa hari aho njye njya gusengera mu cyongereza tubona wese wantumira umuhungu ukubwira ngo ntumira mu rusengero bwa mbere ngeje ryawe mbaye noneho ampurise utari umwirabura amenya utari umunyarwanda se ndetse mvuga nti yego rwose ku cyumweru rwose nzajya gusenga uzaze tugende sinzi niba icyo gihe yarabikoze kugira ngo kuko nyine yari yabonye ikiganiro cyanjye cyiganjemo ibintu byo kuvuga ngo ndi umukristo n'iki ntabuze se ashobora kuba bimbajije kugira ngo abinsabye kugira ngo nyine amfatishe ntabwo mbizi kugira ngo nyine mbone ko nawe ari umuntu usenga kandi rwose ngiyeho kugira ngo nyishushanye wambwize ukuri tukabyumvikana si byo aho kugira ngo mbeshye cyangwa se upretending imana yanjye nanga pretenders ndazanga nuko ubwo ngubwo naratashye nazamutse ndi kwibaza ibibazo byinshi ariko ntabwo yangejeje mu rugo yangejeje nyine ku cyapa cya bisi dufatiraho bisi noneho nterera umusozi iwanjye nazamutse ndi gutekereza nta kindi kintu ntigeze ambwira ngo nagukunze ntigeze ambwira ngo ndashaka ko duteretana wapi pe icyo nabonye ni uko twaganiriye nyine ikiganiro kikagenda neza pe wabonaga ko nyine nta nyine twagiranye ikiganiro kize nta bindi bintu ntabyo pe nongeye ngenda nibaza nese uriya muntu oke yambwiye aho yambonye yambwiye uko byagenze byose hanyuma se hanyuma none and then what
Rumba. Hanyuma nyuma yuko abimbwiye hanyuma biraza kugenda gute? Okay, tuzajya gusenga. Okay, reka ntegereze. Rero nkagira niba ari defo, niba ari ibiki? Nje buri ikintu bita gutegereza. Mana we kirangura ikintu cyo gutegereza ibintu nk'ibyo ngibyo. Wenda umuntu akambwira ngo nzakubwira ejo. Ubunyishe. Mancha bimbwire right now ego koma gutegereza ibintu by'ama information ibiki umva ibyo bintu byarananiye. Ariko none ndi kwibaza hanyuma se turamenyanye turibwiranye nta kindi kintu bivuze ntago yakashije ariko ndavuga reka ngende gake. It was the first meeting kandi nanone ntago muzi maybe wabona hari n'ikindi kintu nkurikiyeho ntaramenya gusa nkurikije n'ikiganiro twagiranye sha nabonaga nta yari kuba nkurikiye iki buriya azin ndabiza abantu wenda mushobora kuvuga ngo umubiri ngo ibiki sha rwose uburyo hari ukuntu umuntu nyine ubona mwaganiriye wareba ukuntu akwitegereza ukabona ntago afite irarise mba ari ukuntu nyine ari kukura mu maso ibindi ntabyo keka niba yarabikoze parexp icyo gihe ntago nari kubimenya pe gusa njye nabonaga yari yitaye cyane kumenya ndi muntu ki internally kurusha iby'inyuma nta uko niko naje kubibona rero nanjye bituma nkururitika nyine birankurura kuri azin ndavuga umuntu washatse kumenya inside here not ibi byose biri inyuma cyangwa ibiki nibyo ngiye mbacaka azin ikindi noneho ngo tuzajya gusenga ku cyumweru ndavuga aha nzaba barambibonye ndumva icyo gihe twari kuwa kane kwa gatanu by the way twahanye nimero cyo turi muri cafe turi kuganira nibwo twahanye nimero RC icyo gihe duhana nimero niwe wasevinze ashyira izina rye ko ntabwo nzi ukuntu waryandika muri telefone yanjye noneho kwa gatanu mu gitondo rumva ubwo twahanye nabwo nyine n'ama nimero ubwo nyuma yo kuyahana kwa gatanu ntaha ntabwo yigeze nyandikira nanjye ndavuga nti ntabwo ndi bukwandikire umva uzajya ubanza cyangwa tubireke byose ntabwo ndi bukwandikire ubwo ngubwo kuwa gatanu mu gitondo nibwo yanyandikiye ati bite amakuru umeze gute waraye gute umva nyine twatu mesaje utamenya ariko njye numva nayo nyiri kwibaza ibintu byinshi nyine hari ukuntu mwanugura n'umuntu bwa mbere mukaganira ntabwo bidefining ikintu agushaka wapi ntabwo wahita ubimenya nubwo twaganiriye nkabona ko ari umuntu urenteresa kuri njyewe cyangwa iki waba interested nyine wakunze ukuntu umeze ariko ntabwo nari kudita ndifayininga ngo yankunze nkashaka kunereta shana atabimbwiye ntabwo nari kudita ndi nkonkurudinga gutyo mesaje ndasubije turacase sasa turacase bisanzwe mesaje zisanzwe mayidiya na ariyera buri gihe yabanzaga ariyera ariko mu mazina yanjye yakunzemo iryo mo hagati of all the people ndavuga nti gute utakunze ariyera kandi ariyera ari oke nandi ni beza pe ndanakunda ariko ariyera njye mba mprefera ko wampamagara ariyera nyine umuntu nk'uwo yampamagara ariyera umuntu nk'uwo boyfriend wanjye yampamagara ariyera we yakunze irya kabiri ni na ryo arimo arandika nyine muri mesaje yari wenda ashaka kumpamagara n'iki cyangwa ashaka kumbaza ikibazo yari yandikaga iryo zina ryo mo hagati abantu barizi barabizi sinzi impamvu ari ryo yakunze gusa we izina ryiwe nta nubwo navuga ngo nari amazina akomeye pe ibaza izina usoma hatarazamo inyajwi n'inyajwi ngomba hari amagombajwi ngwenda ka wa va ya nta i nta e nta o nta ti nta na ko nta u nta o birimo nta a birimo ukabona nyine ni ingombajwi gusa nta nyajwi irimo gusa ubwo wasoma uti wahamagara umuntu uguteze ngewe rwose sinzi ubwo ngiye nese izi nyuguti ibanza nikurikira nibwo nese mwana niko nzanguhamagara ngiye rwose izina ryari akomeye pe ati nta kibazo rwose ubwo kuwa gatandatu nabwo ndumva twaravuganye kuri telefone bisanzwe azin call bisanzwe
turavugana kuri call bisanzwe kwa gatandatu twavuganye nimugoroba umunsi wose nawe twigeze tuvugana ubanza ari arokipe nge ntabwo nawe ndokipe ariko we yari arokipe mu byo nabonye uko nabibonyesha ko yari arokipe twaje kugera twari twabanye gahunda ko ari bugeyo na moya location nanjye ndi bugeyo ntabwo nashaka ko aza kumfata akoze wapi pe so ndagenda rero nyine ntabwo nashaka aza kumfata nyine hanyuma ndagenda ngira ahantu dusengera nawe musanga yahageze we yageze imbere yanjye turinjira mwereka nyine abantu ziranye nabo aho ngaho arabasuhuza hari abantu nyine tuziranye noneho turinjira nyine nkunda kuba njye ndi hejuru hari hejuru no hari hasi no hejuru njye rero njya hejuru nawe nyine araza turica turasenga nyine bisanzwe njye rero ntabwo iyo ndi gusenga mba ndi kureba imbere ntabwo ngendera ku ruhande ntabwo rero nigeze nita ku wenda ngo njye mureba ndebe ukuntu wapi nabaga ndi kureba ibi byanjyanye ubundi ni n'igihe gitoya rwose nta nubwo birenga amasaha abiri then turangiza gusenga arambwira ngo byari byiza nyine yahakunze barasobanura mu cyongereza nyine ni heza pe kandi ntago nyine ni heza no aje arambwiza nyine dusohotse hanze arambaza niyo se ufite gahunda nyuma ndamubwira nta gahunda yindi mfite gusa nashaka kujya muri gym nyine nimugorora numvaga nshaka kujya muri gym tubaza siko ntabwo narinzi kujya muri gym kuko ibyo byo ntabwo twigeze tubivugana ati njye njyayo nyine iyo numva nyine bindimo njyayo nkunda kujya muri weekend kenshi kuko nibwo mba mfite umwanya by the way ko mu minsi isanzwe nta mwanya pe nta mwanya niyo mpamvu nkunda kuwokingira ati mu rugo mfite ibikoresho mu rugo nkoresha bike so iyo ari muri weekend ko nta rwose mba ndi free rero njya muri gym ndamubwira ati ngiye kujya muri ndumva ndi bujye muri gym nyine nyuma yuko ndagenda ngere mu rugo then nimugoroba tangiye kwiraho gakeya kuko yari muri sama pe yari muri sama yari yashyushye ntabwo bwiraga bigeze nko mu masaha atatu nibwo saa tatu saa yine nibwo bwahumanaga ariko saa mbiri yabaga hakibona so rero nashaka kujya muri gym nko mu masaha 12 ku buryo ndi buveyo nyine bwijemo gakeya ntungurwa no kumva atabwiye ngo tuze kujyana oh my god ese mbwira ngo rero narijyanye muri gym namwe munyumvire ntabwo yigeze ambwira ngo tuze kujyana wapi hanyuma rero se nimugoroba rero nagiye muri gym mvuyeyo yari yanyohereje ndumva ari voice note yanyoherereje ako ibintu yarimo ambwira yambwiye ibintu ntabwo nari mbyiteze mu by'ukuri bwari yari inshuro ya kabiri duhuye ubwa kabiri twahuriye mu rusengero mu by'ukuri ariko ibintu yakurikijeho ambwira nyuma y'uko duhuriye mu rusengero ntabwo ari byo nari niteze mu by'ukuri muranyihanganiza wa parti ya gatatu noneho muranyica ni ukuri pe ngiye hari ibindi bintu ngiye kujya mu sibyo gusa parti ya gatatu ntabwo izati ndamva banza nzahita nyishyiraho umunsi ukurikiyeho sibyo mbabwire ibintu yambwiye rero hari abantu badatinza mu ndabizi mushaka aho mwabikeze ariko afite amagambo yabimbwiyemo mva nzababwira detaye bayi detaye sibyo detaye so ariko reka mbabwiremo akantu kamwe mu byo yambwiye yanyoheje voice note igira ngo akishoni yari amaze noneho kumenya n'izina ryanjye ari poronawusinga neza nkabikunda nayikundaga pe azeni first nyine tayi wowe wenda arabizi kubivuga ariko nyine icyo gihe ntabwo yabivuga gukunda so nyine yanyoheje voice note nyine arimo nyine ambwira ko nyine nyuma y'ibintu byose inshuro nkeya tumaze guhura ibyo twaganiriye abe kuri telefone abe in person ko nyine shawe noneho ipositara tuzisinze ko nzarabasha no kwibabwira ese uzisa ntifite ariko ni ibintu bisanzwe nyine yarabimbwiye yarambwiye nyine mva nzayobwa muri parite ya gatatu noneho mwihangane
umva sibyo mukomeze subscribing ndagukunda cyane sharing commenting mana yanjye ndagukunda